Naragusize wowe wari ugeze ahantu ku byaha byawe reacting, ugashaka kunyicira mu nzu yawe. Ahubwo se Godfa, Ukampandisha amenyo ugeze ku umbwije ukuri, ubu John iyi video umuntu w'umugabo ukandya amenyo. yatinyutse yohereza girlfriend we gute? Aha kanya mu rutugu rwanjye. Ko numva ibintu byose ari we wakoze amahoro, ahubwo nawe nyumvira. Sha John, ndamugaye kabisa. Uyu, uretse gato. Eva. Uyu Ewa. mwana w'uburanga gutya, uretse gato, uyu mwana ufite uburanga gutya agendana inkovu mu mugongo. Eva, bivuge kabisa. Man, bro, ko imibiri ihishe byinshi. Nabivuge. Ko imibiri ihishe byinshi. Nta kibazo n'ubwo ihishe byinshi, nta kabivuge. Ni John washatse kabivuga. Mungu wangu. Mungu wangu iki? Amenyo. Reba amenyo nyine. Uretse gato. Uretse nyine, reka. Niba numvishe neza. Reka bivuge neza byose. Nyuma y'iyi nseko hariho amenyo, papa. Umwana w'umukobwa mwiza kuriya sha. Yaba we, nyuma John y'iyi- yabuze ubwenge. Guys, mugire batamvanaho ko bahita bankuraho uko byagenda kose, mutapinge screen. Nyuma y'iyi nseko n'ibi byishimo by'uyu mwana w'umukobwa, afite ibisebe, afite inkovu mu mugongo. Cyane rwose, mbega Eva. Mungu Bere wangu. Sore bere sore cha John we, barakuroze kabisa, wakuroze ntiyakarabye.